nite popo nufata coca andika smart cast tv comedy style kebet kusikivi ama kapo nyumbenye nionero kubasetsa niundahiro comedy style smart cast tv comedy style ani jana ni nweri nzoga tushira pacho kuzazanya macho niko shamwe ne kanyogote niko titi urawabonye kirageze upusupo cyari mu kabari tuvuyemo cyangwa nta nubwegeze ugitera imbonisha wazangutana kiwe uwe ariko aka kanyu ribagiwe hamwe duhoze tunwera handi hari cyagisupusupu cyagikobwa gifite amasoso nka ya umoja cyane rwose ndabara cyagisupusupu cyesha cyakiryoshya nzoga kimwe cy'amanyo atetema iyo bikoze ugira ngo nibishashe biri mama none sesa urabara yo manyo utarabona ya Rosaria wa kugutandukanye nabo bana bato smart guys tv kora kuri buto kora subscribe wound one vibes I'm a piece by a piece hariya ngo urabara ibya Rosaria Rosaria wawe se urishya wa mabuno ashitiye nka ihene iziritse ku nkomangizo cyangwa cyagi papa iki kigabo uri yende ukagira ngo araza yewe sha simubeshye amara ufite pe ugize ngo ushatse kuvuga ko umugore wanjye agereranyijwe n'ipapayi njyewe ushatse kunsuzugura utyo ni wowe ushaka kuzansuzugurira umugore I'm going to go to the house. Nabibiri nibisekurume byabyo ubwo rero ziba cyamaye kabahinzi bahingiye harinda bahigumaho bagatangira guhangana byo hotira ligaheraho abagabura mwe muri gatinya bacu bwo ngubo abantu babagabo baricanga bagatangira bagapfubusa bakarwana ku manywa yihangu usiko ibyo bintu byakoraga inka kera cyane za 2007 ubundi mu rwanda wari uwinga none nazo ntizi kibanze sigeze ziba mu kariwe ndi kubona bari kuniga bashinja umugore mu rwanda bavuga ko muri gupfi wahora ni iki sesha ugira ngo aranziza n'umuntu nirwa ruzingo rwe rw'umugore Rurya rurya rukwiye gufata shisha kibondo ku gikoni cy'umudugudu njye bukera mbona bazarujyana muri zango mboneza mikurire kuko narwo mbona rwarazingana eh niwumva ko mfite impamvu nyinshi zo kumwica umuntu utinyuka agafata umugore wanjye nakoye ihene byirisha harimo n'imwe y'indagizi akamugeranya ni sosi y'amakaka karakaka cyokoza kugakuru karakaze karanakakaye kagwa koga kakowe inkoko nako kakoye ihene ako nta kintu abiye kuko amakaka akuza umucuzo w'amakaka mu gongo ubwo nsubwo kandi urabizi ko mu Rwanda kwego dukwita ntabwo dukwihene nsubwo umukobwa akoye ihene ngo afite akahe gaciro ngagaciro kajya gucira imbwa kure bakagucira y'amaguru wanjiziwe niko wagicucu urifatanya n'uyu muryaka ariho kumfobereza umugore Iko babi vuzu kuri koko. Ugize ngo urambonera, urambonera. Ngo bavuga ibigoramye imihora ikarakara. Burya nuteribuye mumbwa. Izamuka niyo uzabuhamisha. Oh my god. Unyisimbwa. Numvira zinjijira. Imbwa murayizi. Imbwa irara hanze irinzu ruko. Ntagira ikintu kimwe kiyavogera. Mwe dore muraturamye ku manywa ihangu muri kurwanira ngaho mbwire ngo abantu muhurinye. Icyanyu ni umuhere n'ukwiri gunyarira ibyinyo gusa. Imbwa gusa. Imbwa yebwe mwa kapu. Tumu. Yiko. Kuva ni kuguruka amasiga mana cyo cyuno mpa amaguru byakugendekeye bite. Wareka niki iryo mbone yaho ruguruka arakumira. Ni ka kumiro bavuze. Nditambukiye mbonye titi naruzaga yora bari kurwana. Sinkize ngo ndabakijije. Shita bindi bavuze inkwisi y'amabyira yitarukirizo. Ugize ngo barangurukanye gutya nkize umuyaga kunda ndaguruka banyirukansa ahubwo n'ubu ngubu wabona.
wabona n'ubu bageze ahanga imvira sha uravuga zirambwe bigakurira amenye mu kabari ngimbwa uzikoresha bafite gacuma ashaka gukubita gacuma mwisura gato wandura kanseri burayi bashuje gacuma rakata abore kanira ukanko gwatwo eguma ha tuza bureho ku inama zambarwa karase kakagabo kadukuye amenyura haya noneho urabona riso none dukora iki eh niba ushakura nayo ngayo sigaranye aho ni turi kumwe ubone je nakubwiraga biranje bitaguhabya diversitaire zira ni imbobo ni marine ni ibishumba byigendera hakunyamara nibyo byo bintu vuze bura nuko babona bagenda bavomerera iryinyo wajyana urubuga rwo mu gishanga buryo nta kindi kintu kibaho banashoboye kubi aho soko muri genda wishoreye uri kujya nange kwirebanyirashaza njye kwa Karori maze ko muri bisi turi kubyumva kimwe umva ni gutya njye nawe unyumvire unyumvire ubwo nawe araziwe ubwo nawe uramuzi azirwikize azirwo nawe waje nawe kuko waje ngicyorezo cya covid ko cyarukiyise nawe niko wawe kiyumudu kuko ntamuko guzongera kwaba wisuke harya ngo ntawe sha ngo niyo mugambo ufite imvira nk'iki kimahoro sha haromba nafashe ku ngufu se ntera injuga zanje uwo zifasha kemera hago sereka nkwibarize kuba wowe utabikora nubwitonzo ufite cyangwa wabuze ukugira unyumvire bwa buraye bwa cyantu bushinye umva wabumisha bwa buraye bwa handu bushingiye no muri bibiri byanditsemo gusambana ari cyaho utarigeze ukora ubuko ntawo nukugira rutera inda ikibazo kikantera agahinda nuko nutenda nta kintu na kimwe umufasha ukwirwa wasamye gusa nk'itu nawe umva ushobora gukomeza kunyita indaye umutwe nkayita nta ko nyumvira nk'itera bwo buri kunza nawe koko umuhungu uwo muri tera bwo buri kunza byo urabona divoro niko wasanye itera bwo umva utangira umyaka ni nkaho utamuza ako sobabuzwa n'iki umyaka watera umuntu inda kabyara imbeba niba ako n'undi Thomas wameze nkaho imbeba ukoresha nk'igicemeti gusa ubundi wowe nimbara gufita sinza ahantu zivubanza ari byo wanyo koresha wagira ngo koresha nyamari wanyo mutunga inkuba uko nabivuze wa mukawe smart guys tv comedystyle chanu nziza ya comedy Comedystyle, smart guys TV, Comedystyle, you're the best in comedy. Kandi ko ari waje kudukura ibishuko kuko amabwiye umva izi nizo zanyuma mu mwemwe mwuje ingingo zose kuko ngiye kuhamugaza muri sanyi gatagara Darje mazigiye ngashakira wigiye nakagushakira urakize ikintu kingana nk'inki ishaka amazi mu gihe kimeshe ariko mwakuragwira ho ni hagasaza gacuhamye ruhara kari kumbaza iki eh ubwo urirengagije rero niyo ndize ya ugende ubunza munuze mu mudugudu ugende utera akobwa abanda mada mva muze ibara kwema gahobyo kubwonko nagufasha kubudoda nkabusubiza kuronura ni neza uri kunyumva neza tembera nigiye ndarasenye eh uracyashaka kunangira se noneho banze nsobanura ubyo wateye umukobwa wanjye nda hakose muze umukobwa namuteye ndacuramye cyangwa yarahenye niba naramuteye ninda kandi nanjye yanteye umugongo ntiyamaye nka data umugongo kagongana na Sofiya kwibanya guterwa amacumu nyamara iyo ndizo ngenza yicaho ku busaza bw'iki ginde muntu wabuntumye wubundi ho gacika ganga nakabuno wundi rukume twende bya gasaza kabiwe ee uzashyira ubone wa ugenda uhirikana abasaza the best in comedy Pujani butoma amagana naruta magara turasika tugatembagara Comedystyle ninchuti magara kudutandukanye nabo bana bato smart guys tv wa musenzi urambona ugatangira ibyo kwisubiza inyuma eh ntaso nshirangagira vuba none anga kirose nshire hiki udatuma subiramo kirangagira vuba nge nakubaje ngo nshire hiki ari kuwambwi Ntekiza kumwana wari iki? Azaryo mabere ya nyina. Aje mabere ya nyina. Umva ngo ngena ntwima ntagwa. Uva. Urakeka wancika noneho. Ntago ukoje fasha nyina yanyu. Murange none ha. Ndekureka. Umva. Bombokla. Smart guys TV comedy You're the best in comedy. Who was my pujani butoma? Amagana naruta magara. Gatembagara Comedystyle ninchuti magara kudutandukanye nabo bana bato smart guys tv kora kuri buto kora subscribe ubundi bone vibes ayaranye ndakenyera sugo wazaje ugira ni muwe koko tuzangaho wangegeraho sha cyakoze inyagwa y'imvuna muhetu nayizankoraho pe ashen
Dore kano gasore mbese. Wowe urazi giye mazigiye ngushaka wowe narakubuze nk'inkishaka amazi y'imeshi wowe. Action. Nk'ejane vafu. Niko mwabagabo. Usko nta soni mugira. Aho mwahere mugundagura nabwo mwavuga ko muri gupfike. Hari ibintu nabimanzu ku mpande. Karasi kakagaba kitwa sinzi urunyonga kadukuye amenye. Eh, oya noneho urabona riso. None dukora iki? Sigara aho ngaho nabiru sigaranye bazayakura. Kardio,